Muraho neza, nitwa Elinizeyimana. Kuri channel yanjye nitwa Elinizeyimana. Umeze neza ariko? Icyo nashaka kuza kubabwira ni ukugira ngo twigane uburyo wazamura channel yawe ikava ku basabu 0 ikagera ku basabu 1000. Let's go. Rero muri iyi video nimba utanzi nitwa Elinizeyimana, kora subscribe, kora share na comment, tujye tubana mu zindi video nzajya nkora. Ikintu cyatuma channel yawe izamuka ni iki ngiki. Nimba upostinga video gusa bihagarike, wowe postinga video na short, kuko buriya short zirebarika cyane kugera kurusha video. Ikindi, nimba uri munsi y'abasabu 0 ntabwo wabasha gukora live, wowe ugomba uploadinga video nyinshi kugira ngo ugeze abasabu 50 ubashe gukora live, kandi buriya live igira abasabu benshi cyane. Kora subscribe, ubwire n'ikindi gikurikira. Nimba utanzi nitwa Elinizeyimana, kora subscribe, share na comment, tujye tubana muri video nzajya nkora. Ikindi cyatuma channel yawe izamuka ngiki: kureba abantu bagukurikira ku mbuga nkoranyambaga zawe. Nimba ufite Facebook, Instagram, WhatsApp ndetse na TikTok, ushobora guhuza izo mbuga nkoranyambaga abagufollowinga kuri cyangwa se aba friend bawe kuri Facebook bakaza kuri channel yawe ya YouTube. Aho ushobora gufata ugafata aba followers kuri TikTok bawe ukaba transporta kuri YouTube yawe, nabyo birashoboka. Ikindi kizatuma ugira abasabu benshi cyane, ujye upostinga buri gihe, ntukacike intege cyangwa se ugire ubunebwe. Kora cyane uzamera nka Muhanzi avuze ngo nimba ufite intego mu buzima ujye ukora cyane. Ikindi kintu kizatuma channel yawe rero izamuka ngiki nanone, ikindi ushobora kuba udakora subscribe, ukaba urebye video y'umuntu ntuyisubscribing. Ubwo subscribe ni ubuntu, nta muntu nta nagahato, ariko ni ubuntu, ntukagire ubugugu bwa subscribe. Wowe kanda subscribe kuri video umaze kureba kugira ngo YouTube ibone ko channel yawe iri active, nayo ibashe gufata video zawe zishyire mu za mbere, nawe ubashe kugrowinga up. Kora subscribe, kore na share na comment, tujye tubana mu video zitandukanye. Yewe mu batanzi nitwa Elia Sensei. Iyi channel nayishyiriyeho kugira ngo njye nza mbigishirize. Ugende ubwire mugenzi wawe, abwire mugenzi we azarebe video mba nateretseho, tujye tubana kugira ngo twungurane ibitekerezo. Ikindi, buriya ntabwo abantu twese tuba duhuje ubushobozi. Ushobora kuba ufite amafaranga njye ntayo mfite, cyangwa njye nyafite we ntayo mfite, ariko birashoboka yuko njye nyafite nawe wayagira, cyangwa se njye ntayafite na wowe uyafite njye nayagira. Ibyo birashoboka cyane. Ikintu gishoboka cya mbere kuko ushobora kubona amafaranga ngiki: nugera abasabu 1000 ukagera watch time 3000, amasaha 4000 bambe bazakumonetiza. Nutagenda undi bakumonetiza utangiye guhembwa. Waba ufite gatushe cyangwa se telefone yawe yose ukoresha video, ushobora guhembwa nawe ukagura nini, ukagura na kamera. Ibyo birashoboka cyane. Kora subscribe, share na comment, tujye tubana muri video nyinshi. Ikindi rero ngomba kuba kubibutsa ngiki: guys, turi abantu bakuru kandi bajijutse. Nimba YouTube yawe uploadinze video ikarebwa n'abantu bakeya cyane nka 5 gutyo, 5 kumanura 10 gutyo, ugomba gukurikirana video ngiye ku uploadinga mu kanya, kuko nayo iraza igaragaza uburyo wabona views. Iyi ngiyi yari y'abasabu, ngiye gukora n'indi izajya ikwereka uko wabona views. Kora subscribe, share na comment, tujye tubana muri video nzajya nkora. So ngiye kugenda rero muri iyo video izajya ibereka uko wabona views nyinshi cyane kuri YouTube, maze ubundi namwe murebe ko mwahembwa kuri YouTube, kuko buriya ntabwo abatangiye guhembwa ntabwo babikubwira kuko bafite inyungu nyinshi cyane, ariko buriya gusharinga ibitekerezo ni byiza, kandi
namwe mujye mwerekana urukundo, mukunde abantu